Jean Paul Turayishimiye iteka tubabwira ko mu by'ukuri ibintu avuga umuntu yagakwiye kujora nta kizima kiba kibirimo. Kuzana uyu Robert Byiringiro ntawe yerekanye ngo avuge ati koko uwo mvugana ni we, ni ukuvuga ngo n'abamuzi bakavuga bati uyu wazanye ni we, abantu bumvaga ijwi. Nta wari uzi ko atari undi muntu yaterefonnye noneho agashyiraho microphone abantu bakumva. Ntabwo rero mu by'ukuri tuzi neza uwo yazanye uwo ari we, ariko izina yavuze abantu baramuzi. Robert Byiringiro wanemeje ko agomba ngo kuba ari we muyobozi w'abanyamurenge ngo ku isi yose, urumva, Umuvugizi. umuvugizi w'abanyamurenge ngo ku isi yose. Noneho yarangiza akavuga ati ndi umuvugizi w'abanyamurenge ku isi yose ariko nkaba n'umuvugizi wa twirwaneho. Batwirwaneho. Ariko icyagaragaye ni uko abagira ngo wenda ibyo tuvuga nitwe turi kubeshya, muze kujya kuri iyo video ya Turayishimiye murebe, nubwo wenda tutababwiye ngo mujye kubaha views, ariko comment zavuyemo nazo dushobora kuzibereka. Comment zavuyemo bose baramunyomoza bavuga bati watubeshye. Icyo ni kimwe. Ikindi kandi ni uko Olivier ubundi umuvugizi wa twirwaneho arazwi n'izina ni Kamasa. Kamasa Ndakiza uyu nguyu ni nawe Ndakize. wagiye muri Kenya akabahagararira, ku buryo rero abanyamurenge bose baramuzi ndetse n'abandi bantu bose baramuzi. So uyu muntu rero yaba ari umuntu Turayishimiye yazanye nk'umuntu wo gupapira kugira ngo yemeza abantu ati nababwiye ko nzazana umuntu, ndetse uribuka avuga ati afite profile ngo ikomeye byari kugira rero ngo yonore amasezerano aremera azana umuntu. Ashobora kuba burya n'urya muntu yavuganaga nawe yari ari Michigan cyangwa yari ari ahantu iruhande aho ngaho. Reka twongere tubahe ikaze kuri Rwanda Nordic TV, tunabahe ikaze kandi kuri Gicaniro TV. Ejide, nagira ngo nguhe ikaze mu kiganiro. Ejide, ngira ngo urambona ko noneho ikiganiro ntago ndi muri studio, ndi kugikorera hanze ku muhanda neza neza kabisa. Aho bimfatiye niho nza kubikorera. Nibyo bizima, aho tuboneye inkuru niho tuyikorera. Ngiye ndakeka ko ntabwo byo kurindira cyane cyane nk'ikiganiro tugiye gukora ntabwo umuntu yakirindiriza. Ni byiza kuba uhise umpamagara ngo duhite tunyomoza uyu murwayi. Yego, Egide, urabivuze neza uti ni byiza kuba umpamagaye ngo duhite tunyomoza uyu murwayi. Uyu murwayi rero avuga nta wundi ni Jean Paul Turayishimiye. Uyu mugabo mu nkuru duherutse gukora twaberetse ibintu yakoze mu nkuru abeshya. Aha avuga ko abanyamurenge ngo barimo baricwa n'u Rwanda. Twabazaniye mu nkuru twakoze twabazaniye umunyamurenge arabisobanura, asobanura ikibazo cy'uriya mupasiteri uko yapfuye n'abamwishe abatarabyumvise wenda babyumvise ubunonaha avuga neza umupasiteri akavuga neza ko yishwe na mayimayi. Jean Paul Turayishimiye yahaye abantu gahunda yo kuwa kane ejo hashize kugira ngo akore ikiganiro ababwira ko azazana umuvugizi wa Twirwaneho. Mu by'ukuri Egide, nagira ngo twereke abadukurikiye abanyarwanda badukurikira ko Jean Paul uburyo abeshya abantu. Yagiye kugendera azana umuntu amwita umuvugizi wa Twirwaneho, turaza kumubereka, urumva, witwa ngo Robert. Uyu hahanahuriye n'ibi by'ubuvugizi hana hamwe, turaza kubijya turaza mu kanya turabiva muziri muzingo tubereke ukuntu Jean Paul ari umunyabinyoma yafashe umuntu bigaragara ko bashobora kuba babipanze mbere cyangwa yamuhaye n'amafaranga akamuha ibyo avuga. Ejide, rero reka ntangire nguhe ikaze mu kiganiro tukijyemo twereka abantu uko ibintu bimeze. East Africa Daily nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze muri iki gitondo. Ndizera ko mumeze neza aho muherereye mwese. Jean Paul Turayishimiye rero ubahaye ikaze muri ikiganiro cyacu nk'uko nari nababwiye mu gitondo, nako hari mu gitondo kuri bamwe, abandi hari mu ijoro. Nari mfite dufite ikiganiro na
n'umuvugizi wa Twirwaneho. Ubu twagerageje gukoresha ikoranabuhanga ritandukanye kubera ko ibya Zoom bitadukundiye kubera impamvu z'ahantu aherereye, ariko ndagira ngo mbaze Maurice ko umwumva, kuko ndabona ari uri muri chat room wenyine. Reka rero nongere mbahe ikaze nambasuhuze, ariko mbere na imbere ya byose mbanze mpa ikaze Messi cyangwa se bwana Robert Byiringiro, akaba ari we muvugizi wa Twirwaneho International. Turi kumwe aha ngaha muri iki kiganiro Dunia Bahati, nawe ndagira ngo ngusabe umwanya uza kumva umutumirwa wanjye natangira kuvuga, noneho mumbwire ko mumwumva ko ntabwo turiho dukoresha inzira zisanzwe. Mukomere cyane Eric, ndashimiye nawe ndakubona ko muri mu checking in. Reka rero muri aka kanya mboneho guha umwanya no gusuhuza umutumirwa wanjye turi kumwe muri aka kanya. Ngewe muri kumwe turi muranyumva, ariko reka nze mu ikaze bwana Robert Byiringiro. Niba unyumva, nongeye kugushimira ko wigomwa akanya nubwo bitari byoroshye, ukaba washoboye kubana nanjye muri ikiganiro. Karibu karibu ikaze kuri East African Daily. Urakoze cyane bwana munyamakuru, nanje nishimiye ubutumire bwanyu, kuko aho turi ntiba byoroshye, ariko tukaba twishimiye ubutumire bwanyu. Tukaba nje uganje nitwa Byiringiro Robert, nkamuvugizi wa Twirwaneho ya gisivire, kandi nkaba n'umuvugizi wa Nyamurenge aho baherereye ku migabane itanu y'isi, ariko nkaba ndi ku butaka bwa Kongo. Ejide, ikiganiro wagikurikiye. Urakoze cyane Olivier. Na yego, nagikurikiye, ariko ubwo nyine nanashimira abadukurikiye, abakurikiye Rwanda Nordic TV, abakurikiye Igicaniro TV. Ikiganiro nagikurikiye, Jean Paul turayishimiye. Iteka tubabwira ko mu by'ukuri ibintu avuga umuntu yagakwiye kujora, nta kizima kiba kibirimo. Kuzana uyu Robert Byiringiro ntawe yerekanye ngo avuge ati koko uwo mvugana ni we, no kuvuga ngo n'abamuzi bakavuga bati uyu wazanye niwe, abantu bumvaga ijwi. Ntawari uzi ko atari undi muntu ya telefonye, noneho agashyiraho microphone abantu bakumva. Ntabwo rero mu by'ukuri tuzi neza uwo yazanye uwo ari we, ariko izina yavuze abantu baramuzi. Robert Byiringiro wanemeje ko agomba ngo kuba ari we muyobozi w'abanyamurenge ngo ku isi yose, umuvugizi w'abanyamurenge ngo ku isi yose. Yarangiza akavuga ati ndi umuvugizi w'abanyamurenge ku isi yose, ariko nkaba n'umuvugizi wa Twirwaneho. Ariko icyagaragaye ni uko abagira ngo wenda ibyo tuvuga nitwe turi kubeshya, muze kujya kuri iyo video ya turayishimiye murebe, nubwo wenda tutababwiye ngo mujye kubaha views, ariko comment zavuyemo nazo dushobora kuzibereka. Comment zavuyemo bose baramunyomoza bavuga bati watubeshye, icyo ni kimwe. Ikindi kandi nuko Olivier ubundi umuvugizi wa Twirwaneho arazwi n'izina ni Kamasa. Kamasa Ndakiza, uyu nguyu ni nawe wagiye muri Kenya akabahagararira, ku buryo rero abanyamurenge bose baramuzi ndetse n'abandi bantu bose baramuzi. So uyu muntu rero yaba ari umuntu turashimye yazanye nk'umuntu wo gupapira kugira ngo yemeze abantu ati nababwiye ko nzazana umuntu, ndetse uribuka avuga ati afite profile ngo ikomeye, byari kugira rero ngo yonore amasezerano aremera azana umuntu. Ashobora kuba burya n'urya muntu yavuganaga nawe yarari Michigan cyangwa yarari hano iruhande aho ngaho. Uriya muntu bavugana avugisha abantu ko anaherutse n'i Kigali yewe, ngo hari uburyo ki ngo ahinjira ngo mu bushobozi bwe ngo akongera kanahasohoka, kuko Jean Paul amugira inama yo kutazasubirayo. Iyi rero Robert urumva yigize rambo, niko nabivuga ngo yinjira mu Rwanda akongera agasohokayo, kandi byitwa neza ko atavuga rumwe n'u Rwanda cyangwa adashyigikiye FPR cyangwa adashyigikiye Kagame. We niko anabyivugira mu kiganiro, bigaragara neza n'amaterimo akoresha n'amagambo akoresha. Ni amagambo amwe akoreshwa na Jean Paul, ni amagambo amwe akoreshwa n'ibigarasha. Turaza kubibereka ibi byose. Ubundi kwinjira mu Rwanda, rega kwinjira mu Rwanda winjiye utarwana, uwo waba uri we wese ukinjira utarwana, ukinjira utanawe wawo
tuka ukinjira ubundi urwanda ni igihugu kigendwa nta ngwanze rwose nyine nkuko yaza yakongera kigendera urwanda nta gihugu nta ari igihugu ki cyabuze umuntu kwinjira aciye ku mupaka akaza akerekana ibyangombwa bye akerekana cyaje gukora igihugu kirakwakira nta problema yakongera kwinjira akongera akagenda ariko ntabirate ngo avuge ngo njyewe ngo nyinemeranye n'abi Biragoye, ariko ndinjira mu gihugu ntibashobore no kumfata. ibyo ntabwo Babeshya kuko arabyiyemera, ariyemera, aravuga ko ngo njyewe nubwo babeshya ngo gifite umutekano uhagije, ndahinjira nkanahasohoka. none se hari uwo ahungabanya ngo abirebe azabigerageza guhungabanya Nicyo abirebe nanjye nashaka kuvuga, niho nari ngiye, azapime yinjirane imbunda cyangwa yinjirane intwaro iyo ari yo yose icyo ari cyo ayisohokane cyose yongere. yakora kigaragaza kuba yahungabanya uwo umutekano nyine nibwo yamenya ko umutekano uhari. Ese ubundi ikimubwira niba koko ari byo ahajya ikimubwira ko batamuzi ni urumva Uyu mugabo rero, reka tugarukeho uyu mugabo, uyu Robert mu by'ukuri nta kintu ashinzwe. Turaza kubereka komanteri zakozwe kuri video Jean Paul yakoranye ikiganiro nawe, ari ahantu hijimye. Jean Paul niba yagiye mu nkambi, niba ari hehe, kubera ko yavugaga ko amazi ari hafi kubatwara. Bigaragara ko hari urumuri na rukeya yari afite rwose ahantu yari ari. Jean Paul noneho yari yabaye umusaza neza neza. Uyu mugabo Robert mu by'ukuri nta kintu ahagarariye, kuvuga ngo iyo avuga ko wenda ahagarariye rya tsinda ryindi ryitwa Gumino, akaba ari ryo avuga ko avugira, ariko iri naryo ntarikibaho mu by'ukuri. Iri risa naryo nk'iryasenyutse, cyane ko n'umukuru waryo arafunze, afungiye i Burundi, nta uhari. Iri tsinda tubibutse ko ibi ni ibibazo bibiri byabaye i Murenge. Iri tsinda ndi kuvuga riri mu bibazo bikomeye byabaye mu Banyamurenge. Ese ufunze i Burundi uwo nguwo wavugaga ni Nyamusaraba Ni Nyamusaraba, Koloneli Nyamusaraba. so Uyu n'ubu rero aracyo Koloneli Nyamusaraba hamwe n'uwitwa Koloneli Tawimbi nibo kibazo, niryo zingiro ry'ibibazo by'Abanyamurenge. Turaza kubiva imuzi n'imuzingo twifashishije amajwi y'Abanyamurenge bamwe na bamwe bazi amateka, bavuga amateka y'iwabo n'ikibazo aho kiri n'uko bakibona. Cyane cyane ko uyu Tawimbi n'uyu nguyu ntuza n'uyu nguyu wundi Nyamusaraba. Nyamusaraba bari barashinze ibyo nakita ngo ni igisirikare, ariko igisirikare gifatanya. Umwe yari yaragiye ku ruhande rumwe afatanya n'abarebere batera inyeshyamba zitera u Burundi, uwundi ajya ku ruhande rumwe afatanya na P5. Abatazi P5 ni rya tsinda ry'imitwe itanu irwanya leta y'u Rwanda, harimo ba Kayumba Nyamwasa n'abandi batandukanye. Imitwe yishyize hamwe ari itanu, na FDLR ririmo n'ibindi bitandukanye. Aba ngaba rero nibo kibazo cy'Umurenge. Ni ukuvuga ngo baragiye bite bashatse gushoza intambara ku bihugu by'ibituranyi, bifatanya n'ingabo zishaka gutera ibyo bihugu by'ibituranyi. Abanyamurenge bo ubwabo bonyine bivugira ko bashima ahubwo kuba u Burundi bwarateye bugatera buje kurwana buje kurwanya bariya bateraga baturutse Murenge, noneho bigatuma badakomeza gusenyerwa no gusahurwa inka zabo ngo bazitware. Ibi rero nibyo bikwereka ko ikibazo ahantu gihuriye n'u Rwanda, ikibazo kiri Murenge mu Banyamurenge ubwacyo niho cyahereye, n'Abanyamurenge barabyivugira. Turaza kubibumvisha mu kanya. Erega, Ejide. erega, urabona ikintu cyose turayishimiye abashaka kugira. Donc, urabona hariho mobilisation ikomeye yo kubwira abanyamurenge ko ibibazo byabo. Urabona abanyamurenge bose, ntabwo abanyamurenge bose bashobora gukurikirana politiki. Nta nubwo abanyamurenge bashobora kumenya ibibazo byabo aho biba aho biva. Iyo babona hari twirwaneho, hari gumino, Gumino, hari ibibazenguruka byinshi. za Noneho mayimayi n'ibindi bizo biba. umuntu araza akababwira ati mwari muzi se mayi mayi mwari muzi twirwaneho mwari muzi gumino ati buriya ni urwanda rubiri inyuma n'iki umuntu uri aho ngaho utari gukurikirana hari igihe abifata bunguri akaba arabimize bikitwa gutyo noneho abantu nk'abatureshimye nabo bakaza bagafata ibiganiro nk'ibi ngibi
bakabifidinga abantu bagahita bavuga ati ntiwumvishe bati kandi uriya muntu ni umunyarwanda kandi uriya muntu yabaye umusirikare buriya amakuru aduha niyo buriya koko niko bimeze so abantu nibumve ko nta hantu biba bihuriye urumva ibi bintu ni ibintu abantu bazi ni ibintu abantu bakurikirana buri wese azi ibi bintu aho biva u Rwanda ibi bintu ubundi se u Rwanda rwabikoramo iki ubundi akamaro kabyo ni ibihe u Rwanda avantage bafitemo ni igihe kuba ari uko bimeze ariko ejo reka twereke abantu kuko u Rwanda ntacyo rujya gupfa n'abanyamurenge ngo barwane cyangwa ngo bajye kuru n'abanyamurenge barabizi ko u Rwanda rwavuze ngo rugiye kubatera ntago byatwara umwanya munini niyo mitwe bafite bavuga ngo yatwirwaneho ntitwirwaneho nyine na iyo ujya kwita umutwe ko ari twirwaneho nuko nyine ububona ko nta bundi bushobozi ufite urimo uragerageza kwirwanaho ntago uba uri umutwe uhamye urumva n'aba banyamurenge barabyivugira mu kiganiro turi bubashireho turabibumvisha ko baramutse u Rwanda rufashe decision rukavuga ruti aba bantu barimo barakorana n'imitwe igiye kudutera tugiye kubatera nako kanya urumva ikibazo ushobora gusobanurira abantu rero imurenge hasengutse gute imurenge hasengwe na Kawimbi hasengwa na Nyamusaraba kugenda bakazana abanzi b'ibindi bihugu bananiwe kurinda abaturage babo noneho bagiye kuzana ingabo z'ibindi bihugu zize zibafashe bazifashe kuja gutera ikindi gihugu bukeye rero haza kwambuka Redi Tabara amakuru ndafitiye igihamya Redi Tabara bavuga ko yangu sivuye mu Rwanda uko yaje u Rwanda ntituza rubivuga natwe ntitubizi twagiye kumva amakuru twumva gusa ngo Redi Tabara yarenze mu kari agace k'iwacu noneho icyo nshaka kugusobanura rero ntabwo uzi yuko Masango hasengutse yego Masango yarasenyutse utasenye Masango Masango igizwe kirimo abapfurero yarasenyutse rwose Masango yarigizwe n'abapfurero ndetse habaye intambara ingabo z'u Burundi zambutse bahangana na Redi Tabara za Masango nicyo ushaka gusobanura rero icyasenye umurenge nicyo cyasenye Masango Masango gute yacumbikiye Redi Tabara abapfurero noneho baragenda bahuza na Redi Tabara baba umuntu umwe batera abanyamurenge aho abanyamurenge nabo bacumbikiye P5 noneho mwese hariya muri kariya gace bazana ingabo z'amahanga barazirunda hariya izi ngabo bacumbikiye hariya nizo zabasenyeye abanyamurenge kugira ngo basenyegwe hariya ni uko bacumbikiye abazi b'ibindi bihugu icyo nshaka kukubwira hari ikintu ntibyemezanye n'abanyamurenge bazabavuga kandi ni bene wacu ngo ni u Rwanda rwadusenyeye ntabwo ari u Rwanda rwadusenyeye nta nubwo ari Redi Tabara yadusenyeye nta nubwo ari Mayi yadusenyeye n'abana bacu bagize agatsiko kabo gato k'amafuti yabo aragaruka ingaruka zitugeraho ingaruka zatugezeho kubera amakosa yacu iyo twahanganye n'ababembe kuva ryari kuva muri 60 kugeza none twatuvugana ariko ntitwigeze dutwikirwa amazu ntitwananiwe no gutsinda ababembe ariko umunsi abana b'abanyamurenge bahagurutse abana bakeya bishizemo ibintu byabo batatumwe n'abanyamurenge baja kuzana izindi ngabo bazizana hari niwo munsi amazu yacu yatangiye gusha reka nkubwire n'ikintu nshaka kugusobanurira rero Redi Tabara iri Masango ntabwo uzi ko abarundi bambutse bakavuga yuko bumvikanye na Tshisekedi bakagenda bakaja gusenya Masango ayo makuru ntiyavuzwe ku makuru ntibizwi birazwi byaravuzwe birahari hari ubwo wigeze wumva ingabo z'u Rwanda zambutse ngo zije gutera imurenge cyangwa zije gutera mu bijabo ahantu Nyamusaraba yari ari oya ntabwo bigeze bamwe zari zinaniwe inkotanyi kuva cyangwa ariko ugera hariya iwacu neza ahantu Nyamusaraba yari ari hari hariya mu bijabo ibirometero 60 inkotanyi yariye neza umwana w'umunyarwanda wariye neza bakamuha ibikoresho ni amasaha 6 akaba yahageze akabarasa kubera ko barebye babona ko ibintu baba bakora ntibabizi kibagiye kubatera Redi Tabara byonyine yabikoze ikindi nshaka kugusobanurira nta gihamya kivuga yuko baza rwavuga ngo abanyarwanda ni bamukije Redi Tabara ahubwo nawe bagize amahirwe iyo Redi Tabara abari yambukiragenda iyo hagenda bakabwira umukoroneri umwe w'umunyarwanda mwiza bakamuha ingabo batayo zibiri bakambwira ngo naje gusenya hari umunyamurenge kubishyira hariya barabihoreye barareka mu Rwanda n'abari ababembe n'abadezi Tabara mwenyine iyo barabareba kuko izo mwari kumukora rero amakosa twakoze niyo yatugarutse kugeza uno munsi hanyuma umutumirwa wacu hari ijambo ukomojeho bishaka kuvuga ko
abanyamurenge bakubiswe umunyafu cyangwa se inkoni kubera kwiyegereza P5 cyangwa se ingabo z'akayumbanya mwasa zateganyaga gutera igihugu cy'u Rwanda. Ushatse kuvuga ko Masango yasenywe n'inkoni bakubiswe abapfurira bo mu Masango kubera ko biyegereje ritabara iteganya gutera igihugu cy'u Burundi. Bivuga ko aba bantu bose basenywe no kwa na bamwe muri bo bakira abanzi bibindi bihugu z'abaturanyi. Yego, reka bigusobanure neza. Nanashimire perezida w'u Burundi kuko nawe yahagurutse aja kugwanyiriza abanzi biwe, kuko inka z'abanyamurenge inka zacu zose zariwe Masango. Iyo tutagira Imana ngo perezida general Evariste ayohereze ziriya ngabo zisenye Masango, n'ubu nyine inka z'abanyamurenge zose zikaziribwa. Rero bariya abanyamurenge basenyewe na makosa yabo bakoze gucumbikira abanzi b'ibindi bihugu. Bariya bafurero bashenyewe na makosa yabo gucumbikira abanzi b'ibihugu. Iyo tuguma kurwana twenyine n'abafurero n'ababene kugeza ubunyine eredi tabari maze gushira imbaraga ari inzu yongeye gusha. Rero niba hari abasore insoresore zimwe z'abanyamurenge ziyemeje kugenda zigafatanya na P5 kugira ngo batere u Rwanda, ese ku Rwanda ruramutse rwirwanyaho Egide, bumva hari ikibazo cyaba kirimo koko? Ya ubundi barabizi ko bakora amakosa, barabizi ko bajya mu mitwe itari idakenewe kujyamwo, barabizi ko cause actually none se abakongomani baraza bagacariya bakabica, urumva? Abamayimayi bagacariya bakaza bakabica, none nabo bagacikamo ibipande nabo bakicana ubwabo, urabyumva? So muri ibyo byose bakuramo iki muri uko ku kujya muri P5 bakuramo iki? None se reka twogere tubwire abantu eji ko tuvuze P5 Jean Paul uyu nguyu akaba yarayirimo, sibyo? Ni gute abantu batumva ko Jean Paul ibintu arimo ari propagande, ko nubundi yo P5 ari awo umuntu yagiye gushaka ngo bavugane atari muri cya gikundi cy'abanyamurenge bakorana na P5? None akambwira ati wowe pasi no message kugira ngo byerekane ko RDF FPR ari ifite ikibazo irimo irica abanyamurenge. Yanabajije uri ya mugabo ati tubwire urupfu rw'umupasiteri uheruka gupfa navuzeho, uri ya mugabo wumva ko ananirwa kubivuga, ananirwa ahubwo agatambikira akavuga ibindi bintu biterekeranye kubera ko ntabizi ntabwo abyemeza n'umutima we ushobora kuba umushinja uti ndi kubeshyera bano bantu. Nyamara uwo twahamagaye twebwe yatubwiye aho yaguye, yatubwiye aho yari ari, yatubwiye icyari cyamujyanye, yatubwiye buri kintu cyose. So abantu bajye batandukanya rero kandi bahitemo ikizima. No, Egide, ubu impamvu tuba twaje twagarutse muri kino kiganiro kitari bumara umwanya munini rwose kubera ko twagira ngo tubereke uburyo Jean Paul yabeshye. Yari yaratubwiye ko azazana uyu muntu akamuzana ari umuvugizi watwirwaneho, yagiye aterura umuntu ari umuvugizi watwirwaneho. Umuvugizi watwirwaneho turamubereka baramuzi amazina twayavuze kamasa, urumva? Uri wa mugabo wazanye ngo ni Robert ndanyuzwe, niba ari ndanyuzwe ntahanahuriye n'ubuvugizi bwa twirwaneho, nta n'ubugahuriye n'ubuvugizi bw'abanyamurenge muri rusange. Turasaba abanyamurenge batwumva badukurikira bazaze hano baduhe ikiganiro, batwandikire bashyiraho nimero za telefone, batwandikire batubwire bati ibyo mwavuze murabeshya cyangwa turashaka kubeshyuza uriya Robert cyangwa turashaka kubeshyuza mwebwe cyangwa turabeshyuze Jean Paul. Turabasabye muzaze hano mu kiganiro mubitubwire, ntago ari ngombwa ko dukoresha amashusho yanyu kubera uburenganzira bwanyu, tubara no gukoresha amajwi, uzabishaka dusakoresha n'amashusho. Ariko Jide ngira ngo muri iyi nkuru ya Jean Paul turayishimiye, sinzi niba hari ibindi bintu byinshi uyivugaho analize waba wakoze ubusesenguzi kuri iriya nkuru yakoze. Nta kindi kintu umuntu ashobora kurenzaho uretse kugaragaza ukuri, nuko niba koko yaravuze ati njyewe nzazana gihamya cy'ibintu ati kandi profile irakomeye. So profile yaje, iyo profile ntabwo ikomeye, umuntu yivuze mu bintu bibiri yavuze ahagarariye byombi si byo, abantu babyumve byombi si byo. Hanyuma ibyo yavuze ngo ahagarariye
twamaze kumenya ko cyangwa se niko ni nako bimeze ntabwo ari Kamasa Kamasa niwe umuvugizi hanyuma ikindi kintu gikomeye kiri muri ibi bintu uburyo kwebwe twasobanuye ibyo turashimye yavuze mu rupfu rw'umupasiteri uyu muntu ntabwo aruzi kwebwe twagaragaje mu rupfu rwe avuga ko ari Kigali tubyibutsa abantu so ibi bintu byose hari uguhita mureka twebwe twabereke ukuri turashimye yavuze ukwe hanyuma mwebwe nimuhitemo muzamenya abavuga ariko kandi ntabwo twebihagarariye hano kuko tugiye kubibereka byose muri iyi video tugiye kubazanira abatemo tangible n'ibintu bigaragara bishobora kubereka ko ibyo tuba tuvuga ari ukuri Jean Paul turashimye mu mwitondere Jean Paul turashimye bamwitondere nk'uko ubivuga kuko ntago ari ubwa mbere tubibabwiye kuko kubera ko we ibyo akora ni propaganda kandi ibintu akora abikora mu nyungu ze ariko kubera injiji zimwe na zimwe abesha ngo yana makuru ngo yakuye ngo mu kanwa k'ishevari ngo yabaye umusirikare ngo ibici n'imici ikigaragara cyo Jean Paul ubutumwa aza kuvugira kuri YouTube cyangwa ibyo avuga ni ibintu bijyanye na P5 bakorera urumva nibyo baba muhaye ngo ugende uvuge muri imigambi imeze gutya na gutya kubera ko ukurikirano ufite abantu bagufollowinga benshi cyane kuri YouTube so ntihaburamo abajene ntihaburamo abasore ubabyumva niba tunaniwe kubateranya n'abasore n'abajene bo mu Rwanda tubateranye noneho n'abajene bimurenge tuvuge ko barimo barabicira ababyeyi tuvuge ko Red Tabara ari ya FPR ari irimo iraza kubicira ababyeyi tuvuge ko n'ibyangwa ibyo ngibyo tuvuge ko RDF ari yo yambutse ikaza kubica ibi bintu rero ubona se harimo ubukeshuro bw'ikamenya kabije kubera ko RDF yaramutse yambutse ikazi murenge sindeba n'impamvu yo kujya kwica abanyamurenge ntabwo RDF ntabwo irwana n'abasivile mu nshe irwana n'abasirikare ntabwo urumva Kongo niyitera bazarwana sibyo bazabanze barwane na M23 kwanza tabone babanze babone kuza kurwana n'u Rwanda so rero ibi Jean Paul ababwira nico tubereyeho hano nico tubereyeho hano Egide kugira ngo tujye dukuraho umwanda twerekane ibizima mu biganiro dukora Egide rero nagira ngo ngushimire mu kiganiro tugiranye kitari kirekire kandi ngushimira kuba wafashe umwanya wawe ukama umwanya nanjye nubwo narindi mu muhanda maze kubona kiriya kiganiro cya Jean Paul navuze ntireka ngo tumire tuganire nkuko dusanzwe tuganira kwereka abantu uburyo Jean Paul arimo arabeshya noneho mugaragara kuko yari yararitse abantu kandi twa twabivuze no mu kiganiro gishize turabwira tuti noneho Jean Paul dutegereze kuwa kane ko azazana uwo muntu niba atazagenda akazana ya mitwe n'ubundi asanzwe akora urakoze cyane Jide urakoze cyane nawe Olivier ndagushimiye cyane nshimire rero n'abakurikirwa na Nordic TV ndetse n'abakurikirwa Channel TV mbibutse gukora subscribe ku channel ziyobe mukore like and share kugira ngo ibiganiro bibagereho vuba na bwangu urakoze cyane Olivier urakoze cyane bwana Jide murakoze nge mwari muri kumwe nitwa Gatete Olivier nkabandi mu gihugu cya Denmark Jide twavuganaga ari mu gihugu cy'Ubwongereza urakoze Jide Thank you very much.